mu butumwa Imana yambwiye yamaye yambwiye ngo mbwire abantu ko ije kubishyuriza kandi abantu bari iby'abandi bitwaje ngo Imana yabatumye Imana yababwiye yambwiye ngo mbabwire ngo ije kubafata kunda naga barya bose ari uko ari abahanuzi iki kintu narakibonye nimba barya bose atari abahanuzi kuki weho muhanuzi utarya Imana igucira izindi nzira ariko wowe utagiye kwaka iryo turo ibi bintu ngewe uburyo byambayeho Imana yanumye ahantu gukora umurimo imaze kunuma aho ngomba gukorera umurimo iki kintu Imana yakimbwiye hanyuma imbwira ngo singa gutume ngo nurangiza nawe ngutumire yari inumye gusengera umuntu niyambaza umuntu witwa ngo numuvuga butumwa nubwo ati wamfasha tukajya gusengera umuntu turi mu nzira tugenda turi mu modoka arangije arambwira ngo naguhanura guhari nta kintu na kimwe gihari cyo gukora nimba batatetse inyama bakunze bazabona icya na Buhuka TV turabasuje mu izina rya Data twese uri mu ijuru amahoro y'Imana nawe kuri mwebwe turabakunda cyane kandi dushima Imana Data twese ko yabaduhaye kugira ngo dufatikanye uyu murimo igihe kirihuta kandi kirihuta ni ngoga ni nayo mpamvu Kristo yashimye ko ubutumwa bwiza bubanza kugera mu mahanga yose uyu munsi wa none dushimye Imana ko itwemereye kongera kwakira umukozi w'Imana ndagira ngo mbere byose abanze adusuze mu izina rya Yesu hanyuma tumuha umwanya atuganirize ndabasuje mu izina rya Yesu umwami w'amahoro akomeze abambika imbaraga mu buryo bwose amazina yanjye ni Nyiranize Imana Drocas Uwiteka yashimye ko yadahagije amindurira amazina anyita umutesi Dawidi Imana mu ijuru iduhana umugisha tubonye Dawidi w'umukobwa cyangwa w'umudamu yego komera cyane Dawe komera cyane uri umukobwa uri umudamu ndi umumama w'abana batatu ufite abana batatu yego ko wagira ngo uri umukobwa ariko washatse ukiri muto nashatse ndi muto ku myaka 21 21 yego ufite 20 ningahe 25 ndi kuyuzuza Imana akoze imirimo mu myaka 4 gusa ufitemo abana batatu batatu Imana akoze igitangaza yego tugwaye ikaze rero kuri Buhuka TV na Zaburi nshya Imana yamuhari guha umugisha urakoze cyane uyu munsi uje nawe kwamamara oya yego cyangwa uje kwamamara ntabwo ngenje kwiyamamaza oya ahubwo abari kubikora nko kwiyamamaza babireke babireke kuko si byiza kwiyamamaza burya Uwiteka yabishatse uramamara warakwamamaza aho utiyamamaje abari kwiyamamaza Uwiteka atari ubamamaje nabagira inama yo kubireka none se uje gukora iki Dawi nange uvuga ngo mwene Dawidi ariko niwe Dawidi uje gukora iki njyewe ikintu kinzanye ni ukuburira abakozi b'Imana abana b'Imana nicyo kintu kinzanye ntabwo nje kwiyamamaza mu Rwanda hari imbuga za internet zikorera kuri YouTube nyinshi cyane kandi zivuga ku butumwa bwiza zikavuga ku makuru yabo mu nzu y'Imana zikavuga ubuzima bwo mu isi butandukanye ni iki cyatumye uhitamo uzabona icyo na Buhuka TV ubundi umwana w'Imana ikimuranga ni ukuyoborwa n'umwuka kwemerera Imana ikakuyobora wowe ukareka kuyobora icyatumye nzaha nago nje kuko hari ikindi kintu nkurikiye kuri Zaburi nshya nabanje kubisengera mfata umwanya wo kubisengera naka n'ibimenyetso nago napfuye guhaguruka ngo nze yego Yesu aguha umugisha hanyuma tugiye kuguha umwanya utambutse izo mbuzi Imana yaguhaye
ariko mbere yuko uzitambutsa abantu benshi benshi bagiye baza bavuga ko Imana yabatumye ariko wabagenzuza umwuka ugasanga barabihimbye Imana itabatumye ugasanga hari indi ntego bari bafite itandukanye n'iyo bagaragaje cyangwa bavuze ku muntu dukurikiye n'icyo kintu kimwereka yuko watumwe n'Imana koko ikintu cyatumye nza hano cyangwa icyo nandukaneho nabo nge nago nje kwijeza abantu bitangaza bidahari ahubwo nje kuvuga ukuri ni nacyo cyatumye Imana imagurutsa kuko akenshi hari byinshi yagiye imikambwira ngo nze ariko nari maze kunanirwa nwiti Imana irambwira n'uburenganzira mbwa ngo banze uruhuke ariko numara kubyara uhaguruka ugende irambwira ngo abantu benshi bimirije inda imbere nicyo kibazo Imana nibwo yahise imbwira ngo ugende usobanurira abantu ngira ngo ni ibyo uri giye kudusobanurira ariko mbere yuko utangira ku bantu badukurikiye basanzwe bamenyereye abakozi b'Imana bakora mu buryo ugiye butandukanye wenda burimo n'ubwawe ukurikije ijwi ryawe uburyo urijyanamo n'uburyo urivugamo ushobora kuba ufite impano yo kugira amahane oya nyamara amahane uragira ahubwo ntekereza ko cyangwa nifuhe nawamenya gusa igerageza utubwire Imana nibizi uko buri kuntu burya uko Yosuwa yahamagawe bitandukanye n'uko Mose yahamagawe burya Mose yajyaga nabihorera akababwira ati nta kibazo ati buri wese nahitamo Imana azakora ariko njyewe n'inzu yanjye tuzakora Uwiteka ariko Yosuwa yafataga inkota akavuga ati ndabacishaho nta mikino kandi bose bakorera Imana akenshi ngira agahinda sinzi ukuntu njye nabivuga gusa amarangamutima ngira ku bintu bijyanye n'ibintu by'Imana iyo mbonye umuntu ahagaze abeshya iyo mbonye umuntu agenda abeshya iyo mbonye umuntu afata ururimi rwe akarushyiramo kubeshya akoresheje Imana birambabaza cyane byamara kukubaza ukatufata icyemezo oya gishobora kuba wenda gishobora kuba na kibi subwo ntushobora kuburi gusengana n'umuntu mu cyumba Imana yakwerekaho yakwereka nk'icyaha afite ukaba wamuteruka mu jugunya hanze icyo gihe ikintu njya nsaba Imana ikintu bita ubwenge njya mbwira abantu guhanura bitagira ubwenge kubyiriza bitagira ubwenge kuririmba bitagira ubwenge ikintu cyose wakorera Imana nta bwenge kiba gipfuye yego reka tubwikaze hanyuma Imana Data twese ibane nawe uraza kutwemerera utambutse ubutumwa bw'Imana buguhaye intuze gushyiramo bwa bwenge bamagana ibwisi ahubwo Imana ikuyobore hanyuma natwe reka dutege amatwi twumve icyo Imana ashyize ku mutima wawe reka twemere mwene Data gushyira imbere y'Imana amen turagushimye mwami Imana kuri Imana nziza uhabwa icyubahiro reka uyu mwanya w'umwanya w'umumaro umwanya w'igiciro cyinshi ku muntu ukurikiranye mwami Imana iyi gahunda igiye kuba reka uyu ugiye kuvuga nabe ari we umukozi karagiraka ku muntu kugira ngo avugishijwe nawe ndetse kandi mwami ibyo washimye ko abantu bawe bumva ubahe imitima ikangutse kandi ishaka kugira ngo ibyumvire abantu babohoke abantu bagire ubuzima buhindutse ubuzima bwumvira kuko mwami cyakuzanye no kugira ngo ukize unashake izazimiye reka rero benshi bagaruke kuri wowe bakumenye mu izina rya Yesu amen karibu ego murakoze nkuko nabivuze amazina yanjye ni Nyiranize Imana Dorcas anduwitekanye se n'umutesi Dawidi aya mazina nayiswe maze gukizwa niyo mpamvu nari nangiye mu kanya mvuga ngo iyo mbonye umuntu atoba umurimo w'Uwiteka birambabaza njya mvuga ngo ibintu uwiteka yagukoreye byakaguteye kumuvuga ataguhateye kumuvuga byakaguteye kuvugisha ukuri
ntugerekeho kubeshya ubundi kintu witeka yagukoreye ni kigutere kukoresha ukuri njene iyo mbonya uwiteka yankuye iyo nekereje ibyo uwiteka yankoreye binera kuvuga kandi nkoresheje ukuri uwiteka yanumye hano kuri Zaburi nshya kugira ngo ngeze ku bantu ubuhanuzi buvuga butya hari abantu benshi umutwa amagambo yambwiye ngo mbyite ngo Imana ije kwishyuriza abantu hari abantu bariwe ibyabo nabiyita abakozi b'Imana hari abantu banyazwe ibyabo nabiyita abahanuzi ariko Imana yambwiye ngo nze mbabwire ngo ije kubishyuriza irangije irambwira ngo hari abantu bahanuye kubw'indamu zabo bitewe n'ibyo bashaka bitewe n'ibyo bakeneye bitewe n'amazina bo bashaka kwitwa ariko Imana irambwira ngo abo bose bihaye kurya iby'abandi bavuga ngo yavuze itavuze ije kubafata kunda nimba uri gukoresha impano uwiteka agwereye ubuntu ukayikoresha nk'ubucuruzi kugira ngo ugire aho ugera ndagusabye uwiteka arakubwira ngo garukiraho igiye niki cyo kugira ngo ugarukiraho waburiwe inshuro nyinshi wanga kumva ariko uwiteka arakubwira ngo garukiraho birahagije hari abantu akenshi bitwaza bakagenda bavuga ngo bahanura ibyago kugira ngo bakunde babone uko bagera ku butunzi bw'abandi bagahanura ibyago n'amakuba kandi ari nabyo abo nabo uwiteka yambwiye ngo mbabwire ngo ibyo muhora mu mwatuza akanwa kanyu nimutagarukiraho ngo muhindukire mujye mu nzira y'agakiza by'ukuri ibyo byago mwaturira ku bandi birabagarukiye nimwe bijeho yego Imana irangije irongera irambwira ngo impamvu uwakubwiraga ko azaza gusengera atakikuvugisha nuko ibyo yagushakagaho yabibonye cyangwa utakibimuha cyangwa utakibifite impamvu abantu baguhamagaye cyangwa impamvu abo wahamagaye ngo bagusengere batakikuvugisha nuko ari ibyo bagushakagaho rero ibyo bagushakagaho bamaze kubona impamvu batakikuvugisha nuko bamaze kubona yuko utakibaha cyangwa utakibifite kuko abantu benshi bari kwaka ituro bari kwaka amaturo icyo kintu kibabaje Imana nicyo gitumye Uwiteka agiye kumanukira abantu bita abakozi b'Imana abantu bita abahanuzi Imana irabaziye kandi imanukanye umujinya n'uburakari kuri bo niwibaze ngo impamvu batakimvugisha n'iki niwibaze ngo impamvu runaka twasenganaga akaba atakimbwira ngo dusenge impamvu runaka twazamukanaga umusozi akaba asigaye anyihisha akagenda wenyine nuko icyo yagushakaga Uwiteka yambwiye ngo ngwiye ngo nuko icyo yagushakagaho yakibonye cyangwa utakigifite bantu b'Imana nimwige kwisengera iga kwisengera kuko umwuka uri muri we umuhatira kugusengera cyangwa utuma yagusengera nawe uri muri wowe umwenda wahera watabutsemo kabiri kugira ngo buri muntu wese yigerereyo gatatu Imana irangije irongera irambwira ngo igihombo ufite muri iyi minsi urebye neza ngo wagitewe n'abiyita abakozi b'Imana ariko humura ibyawe bakunyaze cyangwa
bakuriye uwiteka araje akwishyurize. Hari abantu bahombye, hari abantu bari mu bihombo, hari abantu bari mu madeni bitewe n'abiyisa abakozi b'Imana. Baje bakakubwira ngo nudatanga iki ngiki urapfuye. Baje barakubwira ngo nutazana ituro urapfuye. Kugira ngo ubeho banza utanga iki niki bituma nibyo udafite ujya kubishakira ahandi kugira ngo ukunde ubeho. Uwiteka ni utanga ubuzima, uwiteka ni utanga imibereho, bigutera ubwoba, bigukanga naga Imana yacu itera ubwoba. Narubwo Imana yacu ishyira hagahato. Abakubwira ngo urapfuye ujye ubabwira ngo sibo mana, sinabo bavuze ngo ubeho. Kristo niwe wavuze ngo baho. Bigutera ubwoba ngo bakwereke yuko bicitse, bakwereke yuko upfuye ejo, bakwereke yuko ugiye guhura n'impanuka zitandukanye, bakwereke yuko business yawe itagenda, bakwereke yuko ibyawe bitatera imbere, ngo umwuka wa karande ngo bawugukuraho, na wundi ukuraho umwuka wa karande atari Yesu. Biza kugutera ubwoba bitwaje ngo Imana iri muri bo ngo yabatumye. Kandi ikindi Imana yambwiye, yarambwiye ngo abantu benshi bari abakozi b'Imana ariko bakoreye Imana bigeze aho bahinduka ibyapa. Icyo gihe ngo bari ibyapa biyobora abagenzi, ariko muri iki gihe bamaze kuba ibyapa ngo byasibamye. Ushobora gufata urugendo ukavuga ngo ngiye runaka, ariko umuntu uri kukuyobora akakubwira ngo nugera ku cyapa cyanditseho gutya na gutya ukate munsi yacyo cyangwa unyure ruguru yacyo uri bugere aho ndi. Ariko ubu ngubu ntago bigishoboka. Kubera iki? Abantu bamaze kuba ibyapa byagize ute byasibamye. Uramutse umuntu akuyoboye wagera kuri icyo cyapa yakubwiye ugasanga ibyo yakubwiye byanditseho n'ibyanditseho, ushobora gukomeza ukajya gushaka ikindi cyapa cyangwa mo kimwe ugahagarara hahandi kuri cya cyapa. Kubera iki? Wabuze amagambo bakubwiye yari yanditseho. Uko niko abantu benshi bamaze kumera, bahindutse ibyapa byasibamye. Umwuka wari muri bo barawanduje, uwiteka bashatse kwanduza uwiteka ukura muri bo. Barangije bayoboka inzira zitari nziza, baravuga ngo abari bazi ko duhanura, abari bazi ko twerekwa, abari bazi uko ngo tubagere, na muntu ugerera yundi cuti y'Imana. Umwenda wahera watabutsemo kabiri. Na muntu ukigerera yundi, buri muntu wese asigaye yigererayo. Abantu bamaze kuba ibyapa rero. Nago abantu bakibageraho ngo bakizwe bababwira amagambo atuma bakizwa. Ahubwo bahora bahanura ibyago n'amakuba bikabatera ubwoba bwo gukomeza. Njya mbwira abantu ngo umutima umuntu nakagwatire gukizwa, ahubwo umutima ujye guhatira gukizwa. Birashoboka ko nje nakubwira ngo va mu byurimo bitewe n'inyungu ushaka, bitewe n'icyo ushaka ukabivamo, ariko ejo nagira ikintu nkora bigatuma usubira muri bya bindi. Kubera iki? Nje nakubwiye gukizwa, ariko gukizwa simbishoboye. Nje nakubwiye ngo va muri ibyo, ariko njyewe ndongiye mbisubiramo. Ibyo bizatuma bisubiramo, ariko iyo umutima waguhasi kuva mu byurimo, n'ukuri ndakubwiza ukuri, naho mwene so yagwa, naho mwene so yasubira mu bidafite umumaro, wowe uravuga ngo intumbero yanjye ni iyo ugakomeza. Kane Uwiteka nongera arambwira ngo ibyishimo bakunyaze abita abakozi b'Imana. Abantu Imana yarambwiye ngo abantu bafite ibikomere batewe n'abita abakozi b'Imana. Ariko Imana yarambwiye ngo nsobanurire abantu kuri iki kintu. Hariho abakozi, hakabaho n'abana. Mutandukanye abakozi b'Imana, mutandukanye n'abana b'Imana. Umukozi akora icyo ashaka. Umukozi akorera ijisho. Ariko umwana ntagakorera ijisho. Nago umwana akora ibyo ashaka, ahubwo akora ibyo umubyeyi we yagize uti yamutegetse gukora, yamubwiye gukora, kandi akabikora neza. Umukozi avuga ngo naho nabyica, naho nabikora nabi, nibanyirukana ndashakira handi akazi. No muri uyu murimo w'Imana rero harimo abakozi b'Imana, hakabamo n'abana b'Imana. Birashoboka ko wahuye n'umukozi utahuye n'umwana,
akaba ari yo mpamvu ibyishimo bya wari ufite mbere utakibifite bitewe n'iki nuko ahuye n'umukozi akaguhanurira ibyago kandi bidahari suko abana b'Imana nabo badahanura ibyago iyo bihari barabihanura kwere iyo bayobowe n'umwuka bakora ibyo umwami ashaka bavuga ibyo umwami bategetse ko bavuga ariko abakozi ni nakindi barahanura ibyago buri munsi bitewe n'ibyo bashaka kugeraho ariko ngo ibyishimo wanyazwe nabiyita abakozi b'Imana umunezero wawe watswe nabiyita abakozi b'Imana uwiteka araje kugarurire ibyishimo byawe kwera ko agiye kugutandukanya nabo ngabo bose nukabona umuntu mwavuganaga mwasenganaga ngo akureho telefone cyangwa se atangira kubwira ngo afite gahunda nyinshi nimba Imana yaravuganye nawe ikavuga ngo igukuye ingiyaje imbere nakundi zazica gatanu abahanuzi bariye iby'abandi babeshya ngo yabatumye kandi Imana itabatumye Imana yarambwiye ngo mbabwire ngo iraje ifunga inda zabo ku buryo nabo bazongera kurya ibye bitwaje ngo Imana yavuze kandi itavuze Uwiteka arongera arambwira ngo wikibaza ku byakubayeho uvuga ngo ariko tuzamenya ute abakozi b'Imana uyu nawe araje andi ibyanjye aragiye Uwiteka arambwiye ngo nkubwire ngo ibyo wibyibazaho ngo cyangwa wicuze ibyo wakoze kandi waruzi kuri gukorera Imana ngo byari ukugira ngo wige kandi ufate muntu w'Imana ibyakubayeho ibyo wanyuzemo ibyo abita abakozi b'Imana bakunyujijemo byari ukugira ngo wige kandi ugire ute ufate Imana isoza yongera imbwira ngo mbwira abantu ngwiraje vuba kandi byihuse ije kwishyuriza abantu ibyabo bariwe nababeshye Imana ngo yavuze kandi itavuze Imana irangije ima umurongo uboneka muri Yeremiya ibice byaho bitanu Yeremiya ibice bitanu umurongo wa mbere turageza kuri gatandatu aravuga ngo nimwiruke mukubite hirya no hino mu nzira z'i Yeruzalemu maze murebe kandi mumenye mushake mu miharuro yaho niba mwabasha kuhabona umuntu naho yaba umwe ukora ibitunganye agashaka ukuri nanjye nazahagirira imbabazi kandi naho bavuga bati turahiye Uwiteka uhoraho ni ukuri barahira ibinyoma Uwiteka we mbese amaso yawe nuyarebesha kukuri warabakubise ni bababara warabatsembye ariko banze guhanwa bakambije mu gahanga kabo harusha ubutare gukomera ariko banze kugaruka niko kuvugani ni ukuri abo ni abatindi ni abapfapfa kuko batazi inzira y'Uwiteka cyangwa amateka y'Imana yabo ngiye gusanga abakomeye mvugane nabo kuko aribo bazi inzira y'Uwiteka n'amateka y'Imana yabo nyamara nabo bahuje inama yo kwica ubuhake
bakica isezerano ryari riri muri ryari ribaboshye nico gituma inare ivuye mu ishyamba izabatanyaguza izabatanyagura isenga rya nijoro rizabanyaga ingwe izabubikira imbere y'imidugudu yabo izahasokera uwera azatanyagura kuko ibicumuro byabo ari byinshi no gusubira inyuma kwabo kwaragwiriye Uwiteka Imana aduhana umugisha iryo ni ijambo Uwiteka Imana yamaye riherekeza ubu butumwa bwo kuburira no guhumuriza nubwo kuburira abantu bari gukoresha impano y'Imana baherewe ubuntu bayicuruza kandi nanone ubu butumwa nubwo kwihanganisha abantu bahuye n'ibibazo cyangwa basizwe mu madeni cyangwa batewe ubwoba bababwira ngo barapfuye ngo niko Imana yabatumye kugira ngo babarye ibyabo ni ijambo umuntu wabishaka wese aza kurisoma yitonze riboneka muri Yeremiya ibice byawo bitanu umurongo wa mbere kugeza kuri gatandatu gatatu ho hatubwiye ngo Uwiteka we mbese amaso yawe nuyarebesha kukuri warabakubise nibumva nibababara warabatsembye ariko banze guhanwa bakambije mu gahanga kabo kurusha ubutare gukomera ariko banze kugaruka impamvu Imana yanumye kuburira aba bantu bisa abakozi b'Imana bisa abahanuzi bakavuga yuko ndetse bakanarahira bakavuga yuko ibyo bavuga ari ukuri nuko Uwiteka yabakubise ba nibababara kandi nuko Uwiteka yabatsembye banga guhanwa nubwo bakambije mu gahanga kabo haleluya nubwo bakambije mu gahanga kabo hakarusha ubutare gukomera ariko banze kugaruka Uwiteka aje kubigarurira mwanze kugaruka ku neza ari kuwiteka waje kubigarurira ndashaka kubabwira yuko yabakubitishije ikinyafu nimwumva inkoni isanzwe ariko Uwiteka amanuye inkoni y'icyuma kuri mwe ushaka yagaruka kuko Uwiteka yicaye ku ntebe y'imbabazi kandi yiteguye kubabarira uwemeye guca bugufi Uwiteka duhana umugisha ubundi butumwa Uwiteka yamaye burareba buri muntu wese uburi umuhanuzi ubutari umuhanuzi uburi umuvuga butumwa ubusenga ubudasenga twese biratureba Uwiteka arangije arambwira ngo mbwire abantu ngo se ufite iki cyo kwibutsa Uwiteka Niki ufite cyo kwibutsa Uwiteka Imana yambwiye ngo mbwire abantu ngo niki mufite mwakibutsa Uwiteka muri ibi bihe bigiye kuza Imana irambwira ngo abantu benshi bazi uko bakoze imirimo bakibutsa Imana ariko hari ibyo bakoze barabyicuza hari ibyo bakoze baravuga ngo ubundi twabikoreye iki hari ibyo bakoze mbere yo kubikora babanza kujya kugisha inama atariko ubundi bino mbikore cyangwa mbyihorere ijambo ry'Imana riratubwira ngo akaboko k'iburyo ni gatanga ak'ibumoso ni kakabimenye ariko urabanza kujya kugisha inama rero Imana irambwira ngo abantu biringiye yuko ibyo bakoze babyibutsa Imana mu gihe kigiye kuza Imana yambwiye ngo hari ibintu yahinduye nk'umuyaga bitewe no kwicuza Imana irambwira ngo imirimo irimo kwicuza ibipfuye imirimo irimo kwicuza ibipfuye Uwiteka arambwira ngo mushake ikintu muzibutsa Imana mu gihe cy'ibyago n'amakuba mushake mukore
ibyatuma mugeze mu gihe cy'akaga mwabwira Uwiteka ati mana ibuka ko nakoze gutya ibuka ko nabaye imbere yawe ibuka yuko Uwiteka nyiringaba imana igiye runaka nafataga gahe gato yankaba imbere yawe ibuka yuko nambitse abantu ibuka ko nagaburiye abantu ibuka ko nasuye abarwayi ibuka ko nasuye abakene ibuka ko nasuye impfubyi ndetse n'abapfakazi ibyo byose ubikore ariko utitotomba ubikore utavuga ngo iyo mbimenya Uwiteka arambwira ngo rero mushake ikintu mwazibutsa Uwiteka nagira ngo mbwire abantu bari biringiye ko bafite imirimo ariko bakaba barageretseho ibindi bitari byiza iyo mirimo naho yanditswe nimbugira neza bikore ariko ureke kugira ute ureke kubyicuza kugira ngo imirimo yawe igire aho yandikwa kugira ngo Uwiteka abashe kwandika imirimo yawe Imana yo mwijuru ibaho umugisha arakoze cyane Dawidi aduhaye ubutumwa bwumvikana butarimo imigani habe na gato ahubwo wumva akwiriye kumva gusa nanone ntago twabura kugaruka kuri ubu butumwa bwa mbere buvuga ngo abantu bagiye bakomeretsa yego bagenzi babo bitwaje ijambo ry'Imana bitwaje Imana Imana je kubonana nabo irize kandi nawe uri mu bakozi b'Imana yego ese ku ijambo ry'Imana rivuga ngo ubwiriza abandi we ntiwibwiriza kubuza abandi gusambana no gasambana mbese iryo jambo ryarimo ribwira abantu bavuga ubutumwa bwiza babwira abandi kwihana ariko batihana yego kandi ngo uyu muntu amabwiriza nawe ari kwibwira ese nawe waba uri muri abo bantu iryo jambo ry'Imana ryarebaga cyabwo ubutumwa bureba cyangwa wewe aho hantu urwo rwego ntago wigeze urugera njyewe nago urwo rwego nigeze ndugeraho kandi kindi iyo nsenga Imana nsaba Imana kutazarugeraho njyewe iby'Imana yankoreye nibinyemerera kugera kuri urwo rwego urakoze cyane yego abo Imana itarakora nk'ibyo wakoreye se ubwo urumva bo batabyemerewe kugera kuri urwo rwego abo abo Imana itarakora nk'ibyo yagukorewe ubwo urumva bo batemere kugera kuri urwo rwego nyine reka mbabwire iki kintu mbajije ni cyiza na muntu numwe wazanga avuge ngo Imana yavuze adafite ibihamya bimwemerera neza ku Imana haraho yamukuye burya umuntu avugana n'Imana haraho yamukuye haraho yamujyanye ho kugira ngo bavugane ndashaka kukubwira yuko utaba uri mu kabari uri kunywa inzoga ngo Imana ize wowe ubwawe iganire nawe muraganira iki idafite icupa oya ibanze ikagukura hahandi uri kunywera rya cupa ikakujyana utari burinywe utazongera kuri nywera ikavugana nawe rero nago ugomba kujya kuvuga ngo Imana yavuze udafite aho yagukuye ahubwo abantu bamaze kwibagirwa iby'Imana yabakoreye bo barashaka kugira ngo nabo bagire ibindi bikorera abantu nibagishaka ko Imana igira iki bakorera ahubwo bageze ku rwego rwo kugira ngo bo bagire ibyo bikorera ubwo ni nkaho babwiye bari gucuruza yego turishobe bageze ku rwego rwo kuba bishoboye hanyuma mu butumwa watambukije harimo ibintu byinshi byagiye bituma abakozi b'Imana tugira ipfunwe yego ukagira isoni umuntu akakubwira ngo narakomeretse ntabwo nzongera gukenera umuntu uri wunsengere ugasanga abakozi b'Imana basenga bose bagereyo igitutsi cy'uko umuntu akubwira ati Imana yambwiye ngo nkugire kanyarira ati wohereze itiki umuntu akayohereza yamara kuyohereza bikarangira atagiye na telefone akayikupa ese ibyo bintu nawe waba ubizi byarakubayeho cyangwa hari umuntu waba warabikoze uzi cyangwa babikoreye ibi bintu njyewe uburyo byambayeho Imana yanumye ahantu gukora umurimo imaze kunuma aho ngomba gukorera umurimo iki kintu Imana yakimbwiye hanyuma imbwira ngo singa gutume
ngo nurangiza nawe ngutumire yari intumye gusengera umuntu ni yambaza umuntu witwa ngo numuvuga butumwa umbwira ati wamfasha tukajya gusengera umuntu turi mu nzira tugenda turi mu modoka arangije arambwira ngo naguhanura guhari nta kintu na kimwe gihari cyo gukora nimba batatetse inyama uwo ngowe ndumva ari umucuruzi uciriritse njyewe Brazil njyewe ikintu cyabaye narakomeretse ku mutima bitewe n'uko aho nari ngiye njyewe Imana yari yahanyiritse nari mazi nabo ubwabo kurya byari ikibazo urabwira umuntu yabuze n'ibijumba byo kurya umubwira ngo teka inyama ese nimba Imana igutumye eka kubwira ngo genda ukore iki ishyuzi yigutumye nawe ugiye gutumikaho we nigiza guhamagara yego bwira Imana igutumye ati nyeneye ibihembo by'ukunumye ni wowe unumye nago uri gukorera ugiye gusengera ahubwo wowe ugiye gukorera bari we wishyuza uri gukorera yaguhamagaye yishyuze reka kujya kwishyuza utigeza guhana gahunda nanone hari igihe njya ngarukira abantu nkabo ngabo yego umuntu avuye kuwa mbere bamuhamagara ngo nasengera abarwayi nasengera abantu bafite ibyifuzo bagiye kumutereza cyamunara ari gusaba akazi abameze gute kuwa mbere kuwa kabiri kuwa gatatu kuwa kane kuwa gatanu kuwa gatandatu kucyo nta munsi n'umwe wo kuruka ntashobora no kujya gucuruza cyangwa ajya gushaka imibereho yo kugaburira abana yirirwa asengera abantu uwo muntu niyakituro rimwe wahoze uvuga uzamurenganye ko akwiriye kubaho kandi nawe bantu nubwo bamukenera bamukenera kuko ahumeka yariye afite ubuzima bwiza nabakituro azabakosheje yego gute ituro ry'agahato ntago ari byo no mu gihe cya kera na mutambyi wabwiraga umuntu ngo genda unzanire iki ahubwo we yakoraga umurimo wow ugiye kugira ngo atambe igitambo umutima ukamuhata senga umutima uhata uwo muntu birumvikana ariko wibwira umuntu ngo mereze iki kugira ngo nkukorere iki none nateye ibwiriza njya mbwira abantu ngo iyo wakoreye Imana neza kandi wayikoreye mu kuri ndetse no mu mwuka nushobora kubaho nabi yego ababayeho nabi niko batayikoreye neza njya mbwira abantu ngo jyubaze umutima wawe ubwire ngo se niki gitumye mera kuri uyu musozi ndiho birashoboka kuri ku musozi w'inzara birashoboka kuri ku musozi wo kwambara ubusa birashoboka kuri ku musozi wo kwangwa ariko banzu baze umutima wawe ngo niki gitumye mera kuri uyu musozi burya umutima wawe gisubiruzura ufite uragifite kuko nimba wowe ubwawe guca bugufi bitakubamo nabwo uzaba naga abantu bazagukunda uwo musozi urumva impamvu uhagaze uwo mutima wawe uzi impamvu uhagaze kuri uwo musozi nubwo wirengagiza ukigiza nkana kandi ikindi cya kabiri nago wabakoreye Imana neza ngo wambare ubusa nk'uko nari mbivuze njya mbwira abantu gushaka gukorera Imana neza wari ugiye kuburara umuceri ukaza kukwishakira n'amaguru naga barya bose ari uko ari abahanuzi iki kintu narakibonye nimba barya bose atari abahanuzi kuki weho muhanuzi utarya Imana igucira izindi nzira ariko wowe utagiye kwaka iryo turo uri muntu ki wo kwaka ituro ariko hari n'umuhanuzi muri biriya wavuze ngo pfana ifeza za impano y'Imana ntigurishwa Imana ishimwe cyane iryo jambo rirumvikana hanyuma turimo twenda kugana ku musozo utubwiye ko nta mpamvu yo kwaka ituro ahubwo kuri gusenga kugira ngo waguhamagare uguhemba kandi yanaguhemba anyuze muri abo bantu yego ibi bintu urimo uravuga byakijije abantu benshi niyo mpamvu Imana byayibabaje dufite amamodoka meza hano muri ino Kigali kubera ubucuruzi dufite abapasiteri baguwe neza abakristu bashonje dufite abakozi b'Imana bagiye batandukanye
bafite amafaranga menshi uti kubera ubucuruzi reka tubyite ubucuruzi ko nani n'ubucuruzi ari ubucuruzi yego hari umugabo nzi rwose yigeze yakumuntu imodoka yamubwiye ati imana yambwiye ngo mpiyo modoka nibwo iki cyifuzo ufite ndibuze kugisengera kigakemuka kandi yari imuhaye nagendamo ibi bintu ntago biri buze kugorana ko abantu b'imana babireka uko mbona waba ugiye kubuza abantu imigati mu butumwa imana yambwiye yamaye yambwiye ngo mbwire abantu ko ije kubishyuriza kandi abantu bari iby'abandi bitwaje ngo imana yabatumye imana yababwiye yambwiye ngo mbabwire ngo ije kubafata kunda nge nawe mfashe kunda ahubwo imana ije kukwifatira kunda kuko nge sinkuzi wowe umutima wawe uguhamye rero impamvu aba bantu nimba imana yavuze ngo ije kwishyuriza abantu bahuye n'ibibazo nimba imana yaje kwishyuriza abantu wumve ngo nimba iyo modoka uri kuyigenda amatari yawe ushobora kuyibura mu gihe gito cyane hanyuma ariho abantu bagiye bitwara gutyo babaza imana babaza n'abantu b'imana ariko se bari abantu bagiye kubashaka nabo kandi bakabashaka babaha n'amafaranga kora unakuza akabwira ati ndakwinyize mfatire byo gusenga ariko mfite 100,000 byuze kugufasha akabikora mu ubwo buryo busa nk'aho ari kugura impano y'Imana nkuko uriya mukozi w'Imana umuntu yavuze ati fan feza za impano y'Imana ntigurishwa bari bamuhaye amafaranga 5 yasabye ashaka kowe kuyigura none abo bantu bo bagiye batanga amafaranga kandi babizi neza ko impano y'Imana itagurishwa ahubwo ari nk'igishuko cyangwa se ari nko kwigura bo wababwira iki ko nabo ntekereza yuko batakoze iby'Imana ishaka abo bantu nabo nabavuzeho mu butumwa Imana yamaye nababwiye ngo abantu bakoze ibintu bibwira ko bari gukorera Imana bene abo usanga kenshi babikora bazi ko bo bari gukorera Imana bavuga ngo nimba ari umukozi w'Imana nimba ari umwana w'Imana reka muhereze iki ndebe yuko nanjye hari abantu benshi baguhamagara bakakubwira ngo mbwire iki Imana imbwiye noneho kubera ukuntu wumvishaje akenshi iyo ahuye n'umukozi nicyo navuze hari abakozi hari n'abantu yego iyo ahisa kubitana n'umukozi ahita amubeshya rero kubera ko nazi ibyiza uwo muntu afite nazi n'ibyiza uwo muntu ashaka ahita ahanura amakuba kuko azi ko amakuba umuntu wese yamugeraho yego rwose kugira ngo impamvu ahanura amakuba ni ukugira ngo abone uko afata bya bindi yego rero ndashaka kukubwira wowe watanze ikiguzi kugira ngo usengerwe ukanagitanga n'ibyo uri gushaka ko basengera bitarakemuka ndashaka kukubwira ngo rekeraho ahubwo usenga Imana kurikira Imana yego hari Imana itagira itaka ibiguzi hari Imana itaka amaturo icyatumye Imana ikuraho ibitambo nuko tutari kubibona umukene udafite ayo mafaranga yo kwishyura se wababarizwa he ese abakene bari gutabarwa kandi basubirizwa ibyabo cyangwa basubirizwa amasezerano cyangwa umugambi w'Imana usohora kuri bo batanze iki ibyo byibaze bituma ureka gukomeza gufata ubutunzi bwawe ubushyira ahantu hingese yego urakoze cyane Yesu aguha umugisha ntago ndibuze gusoza ntakomoje kuri iki kintu abakoze b'Imana bagiye bakomeza kenshi kubwirwa aya magambo ariko bajya gusoza bavuga ngo ubundi se ku ijambo ry'Imana ritwemerera yuko abakozi b'Imana cyangwa se abantu bakorera Imana bakwiriye gutungwa n'impano Imana yabahaye ni gute umubuza abantu kuduha amaturo wabasubiza iki kandi baguha n'imirongo muri ibiri reka nkubwire abahanuzi ba kera impamvu batungwaga n'amaturo niko nabivuga nago abana b'Imana mu gihe cya kera bagiraga imirimo bakora umurimo wabo wari uwo kugira uti gusengera abantu nta kandi kazi ariko ubu umuntu arajya gucuruza yarangiza akaza no kugusengera
uwiteka nago akeneye ibiguzi kugira ngo akugirire neza kandi abo bari kukubwira ngo urapfuye zana tugusengera ukire naga aribo batanga ubuzima ushobora kubitanga uyu munsi ejo ugapfa nibyo bari gukoresha kugira ngo bakuherekeze neza kabaramaze kubishyira yego kubijugunya ni ngo kubijugunya rero ndajya ngo nkubwire nimba abakozi b'Imana kuko cyangwa abana b'Imana bazatungwa n'Imana yabo nago bazatungwa nayo kuko bayicuruje yego ushobora kuba wicaye iwawe Imana nimba yaravuze ngo uzatungwa n'Imana yawe nimba wayikoresheje neza Imana yikakwisurira kuko turana bafite abantu Imana yagitunga mu buryo bwiza kandi yego bayikoreye byukuri rero bishatse kuvuga ngo umuntu w'Imana ushobora gukorera Imana uri mu ntara runaka icyangugu niwe kuri warangiza wayikorera neza udacuruje ugataha ntihagiye n'umuntu uguhita iki ariko wagera mu modoka rugeza uviramo yego umuntu akakurega akakubwira ati ndikumva amatwa byagiye bibaho kenshi ndikumva amatwa kuko hari abonzi bagiye batanga kuonaki kandi batasabwe imodoka hari n'abaguhamagara akakubwira ati mukozi w'Imana nukuye kuba ahantu habi akira imfunguzo ibyo tubifite none se uwo muntu hari uwo yabyatse nawe nuko ahubwo yakoze neza amaze gukora neza imirimo ye Imana irayiherekeza dukore neza Imana iherekeza imirimo yacu tureke gushaka abayiherekeza yego umukozi w'Imana aravuze ati abantu b'Imana nibatihana abakozi b'Imana nibatihana bagiye bakora inkoni y'icyumiraje inkoni y'icyumiraje kandi ije gufata kunda zabo uramenye niba ugize amahirwe yo kumva aya magambo wihane niba wisanze muri aya muri ubu buhanuzi hanyuma mbere y'uko dusoza ibyo birumvikana kandi burese yabyumvishije icyo nzi cyo nako Kristo ate ntago yenda kubabarira umuntu ko ari ikindi gitambo yatanze cyangwa icyo yasabye ahubwo no guca bugufuka imena Imana yuko wakoze ibyo byaha ukihana hanyuma icyo umutima w'Imana kubwira ukagikora nk'uko bikwiriye ikindi ubundi butumwa bwatubwiye ngo ese uzibutse Imana iki mu bihe bije kuko uko isi igenda niko igenda irushaho kugenda iba mbi kuruta uko yahoze ese ibihe bibi bikujeho wowe udukurikiye kuri Zaburi nshya nanjye plaisir ese ibihe bibi bigiye kuza uzibutse Imana iki ese ni ikihe kintu wakoze barasabwa iki abantu bakurikiye ubutumwa kubyekeye no kugira ikintu wibutse Imana ikintu ukuriye kwibutsa Imana ikintu ukwiye gukora kugira ngo ubone icyo uzibutse Imana kora ikintu utakitotombera kora ikintu kuko umutima waguhase wikora ikintu kuko ushaka ko babona ko wagikoze nimba hari abo ushaka kugaburira bagaburira udaciye kuri runaka kugira ngo amenye ko ugiye kubikora yego nimba hari abo ushaka kwishyurira amashuri yabishyurire atari uko umamagaye ngo none se ngo ko nabonye hari abantu nshaka kwishyura njyewe uri kubimbwira kugira ngo ufashe iki yego bikore kuko umutima uguhase icyo kintu wakibutse Imana ikakugirira neza impfubyi n'abapfakazi wabafasha ariko ukabikora utitotomba utivovota ariko ababo bahura basaba nago bagusabye kuko niba nakuzi ahubwo kuko ushaka imirimo yo kugira ngo uzabone icyo wibutse Imana ibyo byose bikore nawe ugishije inama usibye umutima wawe kandi ubikore ubikwiye ku mutima kuko iyo niyo mirimo naga imirimo ari uko uzafata isuka ngo ujye guhinga ibyo nago uzabyibutsa Imana naga imirimo ari uko uzafata iduka ryawe ukagenda ukagicaramo amasaha ushaka ahubwo imirimo ni uko uzakora mu butunzi ufite ugahereza wa wundi ugize uti ubabaye uwo murimo wawe ubitse Uwiteka mu gihe cy'amakuba mu gihe cy'ibyago Uwiteka akamanuka akagutabara Imana yacu iguha umugisha aya magambo meza twumvishije kandi ni amagambo y'ihumure buri wese asabwa kugira ngo ayumve kandi ayumvire ariko kandi ntabwo twabura kugishyira tubwira bari abantu bakomerekejwe n'abakozi b'Imana ese abakomerekejwe n'abakozi b'Imana bo ubutumwa bw'Imana rurababwira iki kuko dufite abantu benshi bagiye bakomereka ntibasubira mu nzu y'Imana nejo ejo navuganye n'umuntu isaha yose ari kumbwira uburyo
hari umukozi w'Imana amukomerekeje ku buryo uyu munsi niyo yumvise ngo umuntu n'umukozi w'Imana ahita hahamuka yibutse uwo muntu ibyo yamukoreye. Ese bo ni iki wababwira? Icyo kintu baraguhamagara bari kuvuga nanjye baramamagara bakabimbwira. Hari n'abambwiye ko bari mu madeni bari kuvuga ngo mudusengere twishyure. Ati nafataga amafaranga nkaya umuntu ngo n'umukozi w'Imana. Ni ikibazo gikomeye. Nimba utinyutse kwitwa ngo uri umukozi w'Imana ukabwira umuntu kugira ngo umusengere, nyoherereza amapawundi, nyoherereza amadolari, nyoherereza 700,000 by'amanyarwanda kugira ngo nsohore ivugabutumwa. Ahubwo kugira ngo yunguke kubera imirimo. Navuze ngo nibyo mbabwira, ari abantu bari gukora imirimo bibwira ko bari gukora imirimo kubera gahato. Iyo naho yandikwa. Nimba ari imirimo koko, kuki uhura n'igihombo kandi wafashije umukozi w'Imana? Ni ukubera iki? Ahubwo ibyo ngibyo weho n'agahato baraguhatiye nawe urakora. Wikitotombera Imana wibwira ati Imana kubera iki naguhaye ibyanjye none wariwe ibyawe. Ariko ndashaka kubwira ngo nubwo babiriye Imana ije kukwishyuriza ibyo bikomere baguteye, ibyo byago bakwaturiyeho. Imana yarambwiye ngo nkubwire ngo ibyo byose Imana igiye kubihindukiza ibibarebesheho. Amen. Urakoze cyane Yesu aguha umugisha. Reka twemerere umukozi w'Imana n'ubundi nk'uko yatumwe asengera abantu b'Imana. Ariko kandi mbere ko tubasengera nagira ngo nibutse abantu b'Imana yuko Kristo aracyari ku ngoma, kandi Kristo ni umugwaneza yoroheje umutima, ni umwami w'amahoro, abasha gukiza ibyaha, atanga amazi y'ubugingo agatemba va mu bugingo bwacu, hanyuma agatanga n'ubuzima. Ntekereza yuko ku muntu wese waguye mu bishuko, waguye muri ibyo byaha, ahari wenda isi yaramukanze kubera inzara, ashidukaye bikoze, isi yaramurenze, ashidukaye bikoze atabishaka, ariko harimo n'abantu babigize ubuzima, babigize akamenyero. Njyewe nzi n'umukozi w'Imana w'umuhanuzi, iyo umuhamagaye arabanza akakubwira ngo mbere yo kuvugana nawe urabanza unyoherereze amadolari aya n'aya. Ni ibintu azwiho, kandi ni umuntu ufite w'umuhanuzi pe. Hari abantu babigize ubuzima rero. Abo bose amaraso ya Yesu yabasha kubeza, baciye bugufi, bakemera intege nkeya. Hanyuma ndagira ngo mbwire abantu b'Imana baguye muri uwo mutego cyangwa baguye muri ibyo byaha ngo nibace bugufi, Imana yababarira. Ariko nibanga bakagoma, inkota y'Uwiteka izabarya. Kristo aracyicaye ku ngoma kugira ngo ababarire abantu b'Imana, ariko kandi abantu bose bakora ibyaha mu murimo Imana itegwe kubabarira. Namwe mudafite ibyo kwibutsa Imana, ndabinginga ku imbabazi z'Imana ngo dushake ikintu tuzibutsa Imana ku munsi w'ibyago n'amakuba. Yesu aguha umugisha. Reka usengere abantu b'Imana, hanyuma ndumva umwana akomeje no kuduhamagara. Ruhinja rwawe tugende turwiteho narwo. Yesu aguha umugisha mwinshi. Reka dusenge mu izina rya Yesu. Uwiteka Mana Nyiringabo, ndi imbere yawe. Uri Imana y'imbabazi, uri Imana y'urukundo, uri Imana y'impuhwe nyinshi. Nsengeye ubwoko bwawe bwayobye kubw'inda zabo cyangwa kubwo gushaka indamu, kugira ngo wongere Uwiteka Imana. Hari ibyo wabibukiraho bagitangira, batangiye neza. Ariko ntago twabasabira kugira ngo Uwiteka Imana basoze nabi, ahubwo turagira ngo wongere ubagarure mu nzira. Niwongere Uwiteka Imana ubakuruze umugozi wawe w'umurunga, umugozi wawe w'urukundo, wongere ubakebukishe inkoni yawe. Uwiteka Nyiringabo, bagaruke mu murongo, bakore ibyo ushaka n'ibyo ushima, kugira ngo Uwiteka Nyiringabo umugayo bagushyizeho, Uwiteka Nyiringabo ibyo batumye abana b'abantu bagushinja bikurweho mu izina rya Yesu. Niko tsengeye abakomerekejwe n'abiyise abakozi b'Imana, abagiye bavuga ngo wabatumye utabatumye, bagiye babwirwa ngo nibatange ibyabo kugira ngo ubagirire neza, nyamara bikarushaho kuba bibi aho kugira ngo bigende neza. Ndeko Uwiteka Nyiringabo Imana, uzu usiba icyo cyuho, uzu ukureho uwo mwuka babatongereye bita abakozi b'Imana, ibyo bagiye babaturiraho kugira ngo babarye ibyabo, nubikureho mu izina rya Yesu. Wongere ubagarure, wongere ubereke kuri Imana ishobora byose.
byose wongera ubereke kuri imana idakorera ibitambo ahubwo uri imana igirira neza umuntu utitaye ahaturuka utitaye uko ameze ahubwo witeka wicaye ku nebe y'imbabazi kugira ngo buri muntu wese umusuke w'umugisha wawe reka rero buri muntu wese wumvisha iki kiganiro uwiteka imana kigiraho kimukura kigira naho kimushyitsa mu izina rya Yesu kandi ukomeze kubana na buri umwe wese muri gahunda ze reka rero nyiringabo imana nsabiye umugisha zaburi nshya abakozi bayo kugira ngo witeka ujye ubambika imbaraga kandi witeka imana ujye ubahereza umugisha w'uburyo bwose kuko baba bemeye kutwakira tugatambutsa ibyo wadutumye nyiringabo imana bikagera ku isi hose urakoze rero kuko ubyumvishe urakoze ko byose ugiye kubikorera kwiyubahisha ni mu izina rya Yesu amen.